Ayo basi banjye, mambo vipi, bimeze bite? Icyo twongeye bisanzwe, once a soldier always commando. Turi kumwe na Mbonye Icyambu Israel, arakubwira ngo sikiliza, sikiliza, nyumva neza wasiwe, bimeze bite? Sikiliza dunia, bimeze bite? Yitwa Cyotsi. Reka dutampe nk'uko mwakomeje kujya mubinsaba. Ndaje mu kanya mbatemo iyo bita ni Nasiri, mfitanye ibanga na Yesu, ni Nasiri na Yesu, bimeze bite? Eya, ndabakunda cyane. Ikaze, ikaze, ikaze. Okay. Okay. Sikiliza. Sikiliza. Itwa Cyotsi. Wumve amagambo tugiye gutangirana. Bamwise Israel Mbonye Icyambu. Yeah. Iki wumve. Bimeze biti. Wumve. Kwa sasa ya dunia Ati muri ibi bihe isi igezemo. ni kama yameandikwa Ati kuri jye bisa nkaho ari ibihishwe ibibera muri iyi si. faida Ati ibyo byari iby'agaciro kuri njyewe. hesabu kama hasara Kuri jye mbifata nkaho ari igihombo nagize. za dunia Yumva neza wasiwe. ujue kwamba mimi si wako Ati umenye neza ko nari uwawe ukundi. sikiliza dunia Ati nyumva neza wasiwe rero. ujue kwamba mimi si wako Umenye neza ko nari uwawe ukundi. Ati kuko wa haki njyewe ubu ngubu naracunguwe yake mtetezi kwa damu yake mutetezi, nacunguwe n'amaraso y'umucunguzi. Ati izina ryake limeandikwa, ryanditse kwenye kitabu uzima mu gitabo cy'ubugingo. Eya. sikiliza dunia Ati wasiwe noneho rero unyumva ujue kwamba mimi si wako kandi umenye ko utari nari uwawe ukundi. sikiliza dunia Ati nyumva neza wasiwe, ujue kwamba mimi si wako umenye ko nari uwawe ukundi, si nyiri uwawe. Eya. Ibyo yabonaga nk'iby'agaciro kuri ubu abona ko ni igihombo yari arimo. Iby'isi yatanze, iby'isi yamuhaye, kuri ubu ngubu ababona ari igihombo yari arimo. Okay. Ati mu bihe isi igezemo, isi ya none, kuri njye ibyo bihe mba mbona bimeze nk'ibihishwe. Ibyo byari iby'agaciro bifata nk'aho ari igihombo ahubwo nagize mu buzima. Okay. Inyumva neza wasiwe, umenye ko nari uwawe ukundi. Sikiliza dunia. Yeah. Umenye ko nari uwawe, si nyiri uwawe. Ati mu bihe isi igezemo, isi ya none, kuri njye bisa nkaho ari ibihishwe, ni ibintu nafite kubona. Ati kandi ibyo byari iby'agaciro kuri njye bifata nk'aho ari igihombo nagize, nibwira ko ndi mu nyungu. Ati nyumva wasiwe. Okay. Menye ko nari uwawe ukundi. Sikiliza dunia, jue kwamba mimi si wako. Okay. Ati kubera ko okay. Ubu ngubu naracunguwe kwa damu yake mutetezi, nacunguwe n'amaraso y'umucunguzi. Jina langu, ati izina ryanjye riranditse mu gitabo cy'ubugingo. Okay. Ati wasuye rero nyumva noneho umenye ko nari uwawe ukundi. Sikiliza dunia. Okay. Umenye ko nari uwawe, izina ryanjye ryanditse mu gitabo, ryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Umenye ko nari uwawe ukundi, kandi ibyiza wamaga wibwira ko ari byiza, mbona ko ari iby'agaciro kuri njye, umenye ko kuri njye mbifata nkaho ari igihombo nagize. Bimeze biti? Icyiza ni uko twaharanira gushaka ko izina ryacu ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Bimeze biti? Mbonye Icyambu. Niwe uduturamira, yitwa Cyotsi, Once a Soldier. Yewe, narabibutsa ko izina ryanjye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo, nawe haranira ko ryandikwa. Niko biri. Isi, ubutunzi itanga, ibyishimo itanga ni iby'ako kanya, naho bijya ntacyo bikumarira. Ubundi uzabisiga mu isi, ntabwo uzigera ubyambukana tugana Kanani yo mu ijuru. Wapi. Shaka ko izina ryawe nibura ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Okay. Imeze biti? Umve. Sasa maumivu hayaniti. Ati imihangayiko n'uburibwe ntabwo bikeneye ubwoba. Ati mu izina rya Yesu ibyo byose nzabyibagirwa. Tabirika nitakavyokuwa. Ati uwo tuzaba we ntibirasobanuka, ariko tuzasa nawe naramuka yigaragaje cyangwa se ahishuwe. Ili haya maneno. Ati ijuru nawe umva amagambo yanjye, mu by'ukuri sinyuri uw'isi. Okay. Yakili haya maneno. Ati ijuru nawe akira amagambo yanjye, mu by'ukuri iyi si yanjye, ntabwo nyiri uw'isi. Okay. Hayaniti. Ati ubwoba, uburibwe n'imibabaro ibi ni ubwoba. Ati mu izina rya Yesu nzabyibagirwa. Tabirika nitakavyokuwa. Ati uwo nzabaho cyangwa se uko nzaza ni kurahishurwa gusa. Umwana w'inama, umwana w'Imana naramuka agaragaye tuzasa nkawe. Ati ijuru nawe umva amagambo yanjye, mu by'ukuri ntago ndi uw'isi, nawe nyumva. Okay. Yakili haya maneno. Ewe mbingu umva amagambo yanjye, mu by'ukuri ntago ndi uw'isi. Okay. Ati kuko okay. Ati kuko nabatuwe cyangwa se nacunguwe n'amaraso y'Umukiza, izina ryanjye limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, byanditse mu gitabo cy'ubugingo, Book of Life. Okay. Wasiwe nyumva rero, umenye ko nari uwawe ukundi, sinigeze mba n'uwawe. Okay. Twese tujyana, twese turirimba, umve. Okay. Twese twakiye. Okay. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Okay. Aho! Cyotsi. Cyotsi ndaririmba buriya hagashya. Hey. Uraje unyumve neza. Uraje unyumve neza. Iyo nafashe mic ndi gutambira Uwiteka. Aya papa. Baranyumva. Okay. Isi ati wasuye sinyira uwawe, yumva neza, kandi nawe wajuru we yumva neza ibyo mvuga, ndashimangiye, sinyira uw'isi. Iyo magambo Israel Mboncyambu ari kutubwira, ariko se okay. Ati mu by'ukuri naracunguwe kwa damu yake mutetezi, by his blood defender. Izina ryanjye riranditse kwenye kitabu, mu gitabo cy'ubugingo. Okay. Yeah. Sikiliza dunia kwamba mimi si wako, menye ko nari uwawe. Sikiliza dunia, okay. Ujue kwamba mimi si wako. Okay. Umenye ko nari uwawe. Bimeze bite? Yeah. Numvise ngo ni mu basobanuzi bakeya bazi no kuririmba. Nibyo koko, kandi koko reka ndirimbe. Burya rega buri wese uvuga yaririmba, yasobanura, yavuga inkuru. Rero uko uririmba ni Uwiteka ubibona. Wowe ririmba utambe utitaye ku majwi yawe, kuko amajwi agenzurwa n'umwana w'umuntu, ariko Imana Data wa twese niwe imenya uburyo uririmbamo. Ririmbamo rero. Twese tugiye kujyana. Tuvuga ngo sikiliza dunia, umenye ko nari uwawe, umenye ko nari uwawe. Okay. Kwamba mimi si wako. Okay. Aka karirimbo natura abantu bose bari ku gashyenzi. Ku gashyenzi burahaziye, nahaziye. Bimeze bite? Icyaro kimwe cyane ariko gifite amateka atangaje ku isi. Ujue kwamba mimi si wako, menye ko nari uwawe. Gifite amateka atangaje aho isi yose ariho iba ihanze amaso yibaza ngo byagenze bite. Okay. Ati kubera iki kugashyinzi umve okay. Kwamba mimi si wako. Okay. Okay. Oh. Okay. Atumenye neza ko nari uwawe. Okay. Bimeze bite? Atumenye neza ko nari uwawe wasiwe. Okay. Okay. Umve ntabwo turasoza. Ujue kwamba mimi Si wako, umenye ko nari uwawe. Okay. Umenye ko nari uwawe. Ukanya ndashimita batamo ninasiri, umenye ko nari uwawe wasiwe. Okay. Icyotsi wanyu ndabakunda cyane, Imana ikandusha. Reka duhure ubutaha, Imana ibaho umugisha cyane. May God bless you so much. Ndabakunda cyane, duze ubutaha. Nimero ni 0793960905. Imana ibandebere icyoroshye, ibapfunyikire ku mugisha, iyonje bibara amahoro. Reka twimakaze umuco wo gushyira Imana imbere. Ciao ciao.